aza kunyihanganira audio yaricikiye, ariko reka nkomeze. Ndi gukoresha telefoni bikaba bigufi cyane. Okay, nari nkubwiye ngo ndi kwigisha ibijyanye n'ubushake bw'Imana. Nari ngeze ku mpamvu ya kabiri. Impamvu ya mbere nari nkubwiye ngo ni kusudi lake. Impamvu ya kabiri nari nkubwiye ngo ni wakati wake, his timing. Amen. Buri wese uko yaba ameze kose, haba no mu ntege nke, Imana ifite igihe izamugirira neza. Usome muri Habakuki ibice 2:3. Ndi kwihuta. Numara ni byiza ko muri gahunda zawe utegereza igihe cy'Imana. Ni byiza ko muri gahunda zawe utegereza igihe cy'Imana. Muri Luka ibice 19:41 n'uwa 42. Amen. Yesu ahantu hasoma urasanga yaraririye umujyi. Uze kuhasoma. Nukuvuga ngo mu bintu biriho bibabaza Imana n'icyatumye aririra umujyi nuko ngutashoboye gutahura igihe cy'Imana, ibyo yari yamugeneye tiyashobora kubitahura. Tugende ku cya gatatu. Icya gatatu, ubushake bw'Imana ni nafasi yako, your place. Wikwitiranye ibintu. You have your place. Ufite nafasi yako, ufite umwanya wawe. Wikwivanga mu myanya y'abandi. Mu bushake bw'Imana yakugeneye umwanya wawe. Yesu amaze kuduha agakiza, hari aho yashize buri wese. Nukuvuga ntabwo wokorera hariho hose. Ugomba kumenya nafasi yako, kuko biri mu bushake bw'Imana. Understand your place. Tiwokorera muri buri mwanya, tiwokorera muri buri office, tiwokorera buri hantu. Hari ahantu hawe uzatekereza aho hantu uba nahawe, cyangwa wicaye mu mwanya w'abandi. Uwo mwanya ubamo n'uwawe, aho utuye niho. So ugomba kumenya nafasi yako. Ugomba kumenya nafasi yako, kuko Imana niyibaje imbere kugira ngo ikwereke ahantu hawe. Muri Gutegeka kwa kabiri igice cya 32-33 haravuga ngo yabagiraga imbere mu nzira kubashakiraho mubamba amahema, igendera mu muriro nijoro ngo ibayobore inzira mucamo. Imana niyo yaberekaga ngo mubamba amahema. Nafasi yako, aha niho mubamba amahema, aha niho mubamba amahema. Yabagiraga imbere. Donc Imana imaze kugukiza, hari ahantu yagushize. Mu bushake bwawe, you have to understand your place. Ugomba gusenga Imana ikakwereka umwanya wawe. Amen. Ichaka your strategy, mukakati wako, your strategy. Imana ihamagaye umuntu imwana strategy y'ukunda akora ibintu. Biri mu bushake bwayo kabisa. Uburyo ukoramo ibintu biri mu bushake bw'Imana. Ntabwo Imana ari yakajagari ukore gusa gutyo, ukora ibintu wishakira icubahiro n'ibyiza. No, kuna mukakati. There is a strategy. Imana yabwiye Mose uburyo akora isano, yamuhaye strategy. Ibi ndashaka kwigisha ngo tukigana abandi. Ni ikiganiro ndi kuguha. Tuzakora ibintu wigana abandi. Strategy Imana yaguhaye ni iyi. Strategy Imana yaguhaye ni iyi. Imana yabwiye Mose ngo ukore isanduku gutya. Irabimubwira, urabisoma muri Bibiliya. Kubera ko utangiye gukora ibintu nabi cyangwa wigana, uravunika, uraruha. Mu Mubwiriza ibice 10:15 haravuga ngo kazi yao wapumbavu huwachosha. Umuntu araruha iyo atangiye gukora ibintu uko yishakiye. Yesu atuma abigishwa ba 12 yabahaye strategies. Usome muri Matayo ibice 10:5-6. Ijambo rya mbere yaberetse icyerekezo ko bakwiye kujya mu ntama zazimiye. Strategy. We strategy mu by'ukora Imana yaguhamagariye ni iyi. Icya gatatu ni watu wako, your people. Imana
ntabwo igutuma ku bantu bose. Hari abantu Imana igutumaho, hari abo yatumye mu banyamugi, hari abo yatumye mu cyaro, hari abo yatumye mu mfungwa, hari Imana donc mu bushake bwa Imana ikwerekeza abantu Imana yagutumyeho n'abana. Hari abo Imana yatumye mu bantu bize, hari abandi Imana yatumye mu bantu basanzwe, hari abo Imana yatumye mu bahinzi, hari abo Imana yatumye mu barobyi. So understand your people. Biri mu bushake bw'Imana. Wowe Imana yagutumye kuri bande? Haleluya. Imana yagutumye kuri bande? Muri Matayo 15:24 haravuga ngo arabasubiza ati sinabatumye abandi keretse intama zazimiye zo mu muryango wa Isirayeli. Ubisome no muri Ezekiyeli 3:5-6. Ni byiza rero kutahura abantu Imana yagutumyeho. Iyo umaze kumenya your place ahantu hawe, ukamenya n'abantu Imana yagutumye, biragufasha ugendera mu bushake bw'Imana. Ibyo nkwigisha nibwo bushake bw'Imana. Icya gatandatu ni generation, kizazi kipi. Ikihe kinyejana? Sobanukirwa ikinyejana. Imana ndishaka ko tubaho nk'ijiji. Sobanukirwa ikinyejana urimo ukoreramo, uko giteye n'uko gisa. Muri byakozwe n'intumwa ibice 13:36 haravuga ngo kuko Dawidi amaze gukora iby'Imana yashatse mu gihe cye arasinzira, ashira kuri basekuruza. Muco waravuga ngo 4 days after he had served God's will and the purpose and the counsel in his generation, mu kinyejana cye. Imana ashaka gutahura ikinyejana cyawe urimo mu izina rya Yesu. Mu Mubwiriza igice cya 1:4 haravuga ngo bo ku ngoma imwe barashira, hakaza bo ku yindi, ariko isi ihoraho iteka ryose. Mu bushake bw'Imana ugomba gutahura ikinyejana uri gukoreramo. Icyakane, yomije kipimo cyako, urugero rwawe. Kakwivanga mu by'abandi. Umuntu wese afite urugero rwe yagenewe. Biri mu bushake bw'Imana gutahura urugero rwawe. Mu Bakorinto ibice 10:10, Abakorinto ba kabiri ibice 10:13 haravuga ngo naho twe titwirata kurenza urugero, ahubwo dutekereza urugero rwacu ko ruhwanye n'ingabano z'aho Imana yatugereye ngo tugere no kuri mwe. Paulo ntabwo yireza arenze igipimo, urugero rwe yararuzi. Ndakubaza, ubu uri ku rugero rwawe cyangwa warizamuye cyane? Tushobora kuba warizamuye wishyira ku rwego rutari urwawe, wishyira ku rugero rutari urwawe. Ibi bintu birindwi kwigishije ni mapenzi ya Mungu. 1. Jua kusudi la Mungu. Muri buri kintu cyose umenye ko hihishe mu bushake bw'Imana. Icyaka umenye wakati wa Mungu, his timing, wakati wake ugomba kuumenya. Amena, ugomba kuumenya. Usenge Imana, wizere Imana, wizera amasezerano y'Imana, ariko utegereza igihe cy'Imana. Nutangira kwihutisha ibintu urakora ibitari byo. Icya gatatu nakubwiye ngo ni nafasi yako. You have to understand your place. Sobanukirwa umwanya wawe, ureke kwivanga mu myanya y'abandi, kuko Imana ashaka ko mu bushake bwayo harimo your place. Icyakane nakubwiye ngo ni strategy. Ugomba kumenya mukakati, mu Giswahili mukakati. Imana iguhamagara iguha na strategy y'ibyo ugomba gukora. Biri mu bushake bw'Imana uburyo ugomba gukoramo ibi. Icyakane nakubwiye ngo ni watu wako. Imana ndi yakuzanye ku isi, kuzanye mu bantu bose. Hari abantu Imana yagutumye, hari abantu Imana ishaka guhura nabo basobanukirwa. Icya gatandatu ni kizazi, generation. Icya karindwi ni kipimo cyako. Ibi bintu uko ari birindwi nubisobanukirwa cyane, Imana iragufasha.